Oya, mumbabarire, mumbwize ukuri. Ibyo muyobozi. Aka kanya mutangiye gushondana, Twari ubwo ibyo muzageza ndi kukubwira, uyu mugore nzanye rwose nta nimba ari uko Inde? nguko zubakwa, ntabwo Inde? bibaho. Mada, cisha bugufi. Aka kanya yisegeranye. Bitangira yishinga kuzamuka gutya, nose undi byagenze bite mbere yo kugira ngo Byahese ko uyu mugore utamenye ibyo arimo, uko buri Muyobo, kanya abaga ari reka ngiye kuvuga nkubwire, avuga. Sibyo? Aya. Uyu mugabo ubundi nta mumaro, nta n'ikintu amaze. Nimbura mumaro wanjye gira we Utabaye. Nakuzanye nimbura mumaro. Sibyo. Ushoboye iki se? Nakuvanye iwanyu, sinacyo Hey, nshoboye. hey. Iyaba Ndebera. nari mbizi. Ngo Inzira ndebera ni niwe ebyiri, muyobozi umugenzi nyine. uwo mugore uri kuvuga ngo ntaho nshobotse. Umva mada, tuza, Iyaba niyo tuza, nzira nyine yarabimbwiye. tuza, tuza. Mba Numva ikibazo narerekeye iyindi kuko Yego, habaho ko ebyiri. Bikira Mariya. Mada, tuza, sibyo? Ubundi nakuzanye ndi kureba nari narahumye cyangwa none? Nyine ndashaka kumva ikibazo. Wari wambaye fime. Banyamitse n'ibitambaro mu masa hose. Uramaze. Habimana. Byose bireba. Ndetse mukabanza mwumva umuyobozi, mukamusobanurira ikibazo mufite. Mwese ko umuyobozi nje namusobanurira ikibazo canje ko Nyine yacyumvishe. bimeze bite? Bimeze bite? Ntabwo nakubwiye ko ingegera y'umugore Waretse yananiranye. kunduhira mu matwi se? Ngo nyumvira ngo ndi kuduhira ndi inzuki wanyegeraho. Unaranaziruta ahubwo, urabisaza ndetse n'inzuki. Ngaho nawe nyumvira. Ese madamu, wowe ikibazo nyamukuru ufite ni ikihe mbere yo kugira Ariko ngo reka tungane? nkubaze muyobo, umugabo yanzana, si ubizi ko mu cyaro ukuntu abantu bose baba bateye, abapapa bose? Ntiyahinga, ntiyatara ibitoki nk'abandi bapapa, yewe nayo nubwo yahaha byose biri ku mutwe wanjye. Noneho ikirenze icyo kinambabaje kurusha n'ibindi, wenda ibyo Aricyo ndabyikorera, kikuzengereje. Kinanzengereje, ibaza ko no mu cyumba nta kintu amaze. Ngo nyumvira iyi ngegera y'umugore. Ndetse njye naje kurya ibiryo byawe hano. Shaye muko, ufite ishingiro ryo kuba uri guhakana. Ishingiro ryo kuza rwanje nazana umugore nkasubira mu rutoki. Ehe, kugira. tureke ibyo. Ibyo Aribwo ibyo hanyuma ngibyo nabikubajije. N'ibindi abyihanganira. Ey, Ngabyihanganire. Umva ye mugabo, sibyo? Igisubizo ni iki cyangwa se umwanzuro ni uyu: hitamo ibintu bibiri, ko mutandukana se Oya, cyangwa mukumvikana. Oya, turumvikana. None se ntabwo twahita Jya dutandukana? kuzuza inshingano rero. Umugabo mwe, umugabo ni ikirago. Umugabo abyemereye. Oya, ndakora iyo bwabaga, ndakora iyo bwabaga. Sawa, ubu si ubibwiye abayobozi se? Ngaho tugenda ubikora. Varata profesa, Karame. twavuganaho gatoya utunota dukeya, dore ko twa Mwagira ibibazo byahagaze kugira ngo si ikibazo. Rero mwana wa mama, sibyo? Ikintu muzaniye aha ngaha, ndagira ngo nguze amafaranga, ndakwinginze. Ko nari nyifite none umwana yanjye. Mbabarira unguze, dore ko abagabo mutajya mwiburira. Mbabarira unguze 50,000 pe, sibyo? Ni ukuri ko Imana none ntabwo naruhinguka, murabizi. Bo se ndabigenza gute? Ndagufasha iki? Mbabara. Mwana wa mama. Wiyeranje, mbabara wiyeranje. Buriya nari nabuze aho nguhera, ndikubitiramo na biriya bibazo bya bariya bantu, buri ukuntu nkubwira. Mbo rero ukuntu bimeze, n'ubusanzwe nakwizeraga, urumva? Ariko mwese kunyumva akazi rero karimo karapfa, ariko reka nkwereke, hari ahantu ngiye kuyashaka ngeze nk'amahirwe na nka nimugoroba. Oya, oya, mbabarira, ndakwingize. Reba ahantu umushuti wawe yaguzeho, Yego. hanyuma nimugoroba nuza kuyabona uyamushyire, hanyuma nanjye nzaba nayabonye nyuma y'ibyumweru 2. Turi saa, ubu turi nka saa 10, saa 10 nimuze kuza kundeba, ndayafite mu rugo, nta Nasi kibazo. ubundi si ariko buri saha Nta imwe. kibazo, n'ubundi nta kibazo. Okay. Ubwo n'ubundi ngiye kuva aha ngaha, hanyuma hari n'undi mugore ngiye kureba, ndahita nza kukureba. Tugende, nta Njyewe kibazo. nyuze aha ngaha kuko ntabwo ndi buze guhasubira. Ubwire wa muhungu yanure ziriya ntebe. Oya, nta kibazo, ubwo nanjye ubu nditaye, kugira amahoro, nta kibazo, upfa kuza gusa ntukere. Reka ngufunge. Nakwambiye ntabakene iki kibazo sinde kigwa. Oya, ntaho uri bukigwemo, ngwino utambuke neza cyangwa ngushiremo umugongo. Oya. Mpigamira, mpigamira, sohoka rindagira uri ko. Uri gutanga inzira, utari mu nzira. Uzagaruka ryari se? Ngukundiraga mwana wanjye, mwana wa mama. Vuga ati kubera umutekano mwinshi n'iriya masafuriya shenzi, vuga vuba. Kubera umutekano mwinshi. Vuga cyane. Kubera umutekano mwinshi. N'ibyo amasafuriya. N'ibyo amasafuriya. Subiramo. Kubera umutekano mwinshi n'ibyo amasafuriya. Cecera gusa, ubundi mume mudugudu uruwina. Oya. Tujyane agara mu bice. Shenzi. Sibamo kuri mutekano mwinshi. Ugira ute? Haguruka mushabe. Tegera haguruka. Va mushenzi. Soni. Uvuga ngo kubera umutekano mwinshi nibye amasafuriya harimo n'ibyombo. Kubera umutekano mwinshi nibye amasafuriya harimo n'ibyombo. Genda uririmba umuhanda wose. Navunitse. Ntanya. Mariya mubyeyi mutagatifu wa Yezu n'uwacu mawe, dusabire vrema twebwe twese abana bawe, dusabire twebwe twese abana bawe. Ubaho Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, uko bisanzwe iteka bubaho n'ubu n'iteka ryose. Cyane nganabizi ko ari byo nirirwamo. Icyo ni ikibazo. Sawa. Tubabarire ibyaha byacu. Bikunderanje usanze ndi kwivugira rozari Abase nkoderanje ndakubwira ibintu bizima hari ikibazo. Unzaniye agakuru. Agakuru nje ngiraga inkuru ngo mugore. Ipima imyenda. Ipimaka. Nakanje ipime. Mubyeyi Bikira Mariya batarumvaga. Wipime nuko. Ndaje ndakwitera ngiye mu misatsi. Ugu wipime nuko. Nuko? Baravugaga ngo niza abasitari ariko nawe wabambara. Bikira Mariya mubyeyi w'Imana n'uwacu. Suri kureba? Uriho Bikira Mariya? Hariho umuntu wo mu ijuru ariko ndagujana mu bareje. Yesu urambara umupira hejuru y'uwundi. Na nibagiwe ko ngwambaye. Nyine weho kankwereke. Wipimeho gutya ubone ko wakujyamo gusa. Uko. Gurankwira mwana wa, gurankwira nukuri kw'Imana. Uri kubibona gute se? Mariya mubyeyi mutagatifu wa Yezu n'uwacu mawe dusabire. Ubwo mwere uzashaje kugukurana ibijumba. Dusabire abana bawe vurema. Mariya nyina wa Jambo, turagukunda mubyeyi wacu. Uzi ko bagirukanye muri korari ngo nteraga abandi ishari. Uzi ko wiguriye ibara rya Bikira Mariya neza neza. Uzi ko ibara riranga umubyeyi wacu ari ubururu n'umweru. Nzaje ndihimbira indirimbo zanje ririmba ukwanje banyirukanye muri korari ngo ntanjyanaga n'abandi. Mbaga ndi kuzamura abana. Turi koreba mfite ijwi ryiza nawe ari uko na Mariza twakora ikorari natwe tukazahitinga kuri YouTube. Turikore hatarimo Mariza. Ariko ubundi kavu waje njewe nawe ko dufite amajwi meza na Mariza tukazakora korari y'umubyeyi Bikira Mariya. Tugakora korari se? Cenze Mariza atarimo ugashiramo ruvugo se. Abariya bihorere tuzayikore ubababi. Ariko buriya Mariza kwageze n'igihe cyo kurongorwa. Tere Mariya mubyeyi, tere Mariya mubyeyi. Uzi yuko ari weho bazaha inzoga za musaza we za mbere waje uramukunda. Mariza nanje aranyangaga uzi ko yantandukanyije n'abasheri bane abamaze kuba nka batandatu abo dukundanye bose arababwiraga ngo nyarakugurira. Ubwabonaga ari ibiparapara ari kugira ngo bitaza kugutesha umutwe. Twagiye kwiyo korari. Yego. Twaje turatangira. Mariya nzi kubyinira umubyeyi rero nukuja ndagatamba kazwa. Mariya mubyeyi mutagatifu wa Yezu n'uwacu mawe dusabire abana bawe. Subiramo vuba. Kubera umutekano mwinshi n'amasafuriya. Kubera umutekano mwinshi n'amasafuriya. Nongere webesha. Tumwigizwe umudugudu. Ejo ni baretse kunyi. Shenzi. Wewe mwiri. Dore ngizi za mbobo zangegera. Ngizi n'ibyombo ngiya shira hasi. Anyanyashwe. Nanigaza mukora. Ntaho nigaza mukora. Izi ni imitwe. Izi ni imitwe amaso ari heza. Izi ni imitwe kiri kubera. Nose nyine byagenze bite umva musore gabanya kurira bivukemura ikibazo cyawe. Uyu mugabo muye nawe abana bene wanyu. Basibe wari kumukubitira aha ngaha. Njye barandakaye. Je ngiye munyibe ngiye muri tage tose. Kibivuge rero. Dukemura ikibazo cyawe. Uyu mugabo muye nawe mu nzira. Sobanura utavuga gutyo sibyo ihangane niba yanaguvuga. Vuga neza si ukuvugishwa ibiki. Nose yakuvunye ndabyumva sibyo ngaho vuga neza gerageza wihangane twumvikane. Uyu mugabo muye nawe mu nzira. Njyewe nari nikoreye amasafuriya mvuye kugagura. Arafata ngo ntago nibye. Ndamubwira amasafuriya ntago ngibye. Arambwira ngo tugende nkajyane kwa muyobozi ngo ngende kwisobanura. Ariko namuhakaniye ntabwo nigeze ngiba. Inzira. Ngo wayaguze wa mushenzi aho nakuwe ntayobewe. Yanayebwa gusa. Wivuge neza ko urujya kumbesha ngo nakuvure. Ndata ngucebanya kano kanya bari kubireba noneho. Ndata ngucebanya. Ariko nk'ubu ngubu koko ubu utekereza. Ariko nk'ubu ngubu uri kuja kuyobora urugo uri mukaba reka yo n'undi munsi nawe maze kukurambirwa. Uri gushaka gukemura ibibazo by'abaturage urugo rwe byakunaniye wowe. Ngo ntugende. Ibyo wakwigira byose mukama keza niba atari jye, keza niba atari jye, umenye ko ndimba, umenye ko ndimba. Niba wabayeyo urabimbwa kangahe? Jye ndimba, jye ndimba, urabimbwa kangahe? Jye ndimba, jye ndimba. Havewe, havewe. Jye ndimba, jye ndimba, jye ndimba, jye ndimba. Soka wangegera, soka hano. Nakumena umutwe wambwaho. Jye ndimba, jye ndimba. Uvuga icyo umuntu yewe. Jye ndimba. Yewe, yewe, yewe. Nakubwiye n'ubundi munsi. Urumva neza? Umva wangegera we nawe. Icyo umuntu areba. Umve mu maso. Urumva neza? Umve mu maso. Urumva neza wakigorye wowe karindagira. Umva namwe reka mbabwire. Uje muraje gushakira aho muri mukemurira ibibazo. Urumva neza wambwa we. Umuyobozi wacu se. Aha ngaha se bahashize intuzo ibiro by'umudugudu. Aha ni mu biro by'umudugudu. Ntago aha ngaha. Ntago ariho inzererezi zose zizaga kuba ziri. None wareka wigendera. Paka wambwa we. Je kumwe nawe. Ko kimeze. Urumva neza? Nongere kubwire. Nzongera. Usuwaza n'umuyobozi akaduje muri ibibazo. Injira umurebe. Ngaho injira umurebe. Bambesire. Uyu mugabo yankubise yanamvu. Bakutwe n'inkuba gasandara. Yakwica se ubundi wo kwicwa n'agahinda. Ko kimeze. Ndavuze ngo mumvire he. Mumvire mu. Ariko ubundi ndavuze. Umva nkubwire. Are. Muyobo. Are. Cyangwa urahaze sha. Muyobo. Are. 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 Ye. Zikaji. Muri kububona ibibaye ari be. Arahaza. Yaba adahaza agakora biri. None uyu. Injira warumuzaniye? Haguruka ko agira vuba. Subiza aho gavanye. Ntuhaze.